Ubwoko bushya bwa coronavirus bwibasiye Ubuhinde bumaze guhitana Abahinde babarirwa mu bihumbi. Mu Buhinde niho kuri ubu COVID-19 imeze nabi kurusha ahandi ku isi. Muri iki gihugu ku munsi haboneka abarwayi bashya babarirwa mu bihumbi amagana, mu gihe abapfa buri munsi nabo babarirwa mu bihumbi. Ubu bwoko bushya bwa coronavirus bwatumye ibitaro muri iki gihugu bibura ubushobozi bwo kwakira abarwayi, by'umwihariko kubabonera umwuka wa oxygene bahumeka. Abantu benshi baragerageza kurokora ubuzima bw'ababo ariko bigafata ubusa, kuko birangira ari agahinda gusa. Aho batwikira imirambo barakora ubutaruhuka kubera ubwinshi bw'abapfa buri munsi bazize COVID-19. Mu masaha 24 gusa, ni ukuvuga kuva ku wa mbere tariki 3 Gicurasi kugeza tariki 4 Gicurasi 2021, mu Buhinde handuye abarwayi bashya ba coronavirus bagera ku bihumbi 357,229. Ibihumbi 357,229. Abo nibo banduye, mu gihe abahitanwe nayo muri ayo masaha 28 babarirwa mu bihumbi 3,449. Umujyi wa Delhi niwo ufite imibare iri hejuru, kuko muri ayo masaha 28 gusa habaruwe abantu 448 bishwe na coronavirus. Imibare y'abamaze kwicwa na coronavirus muri iki gihugu biravuga ko isaga ibihumbi 500, kandi abapfa bakomeza kwiyongera umunsi ku munsi. Kuva mu kwezi kwa kane gusa, abamaze kwandura ubwoko bushya bwa COVID-19 bwibasiye icyo gihugu bararenga miliyoni 5. Buri munsi ubusa ukwawo, ariko imibare y'abandura n'abahitanwa n'iki cyorezo igakomeza kuzamuka ku rwego rutigeze rugaragara ahandi ku isi. Nitwa Cyprien Ngendahimana, ikaze mu kiganiro. Muri iyi minsi mu mujyi wa Delhi honyine, buri minota 4 umuntu aba apfuye azize coronavirus. Imibare yo mu gihugu hose ku mpuzandengo ikagaragaza ko ku munsi hapfa ababarirwa mu bihumbi 3,500. Kumara amasaha 2 utegereje ku bushyuhe butari munsi ya °C 40 ushaka umwuka wa oxygene waramira wawe utakibasha guhumeka, nibwo buzima abaturage babarirwa mu bihumbi amagana mu Buhinde babayeho muri iki gihe. Uyu mudamu yahinguranyije umurwa mukuru w'Ubuhinde agiye gushaka amacupa 7 y'umwuka wa oxygene. Papa afite COVID kandi kimwe mu bihaha bye ntikikiri gukora, ntakiri kubasha guhumeka neza. Nta kintu nariye kuva mu gitondo, ndi gushaka amata kuva ku manywa. Imbere y'uruganda rutunganya umwuka wa oxygene, imirongo miremire itonzeho abantu bakomata nihagaragara. Buri wese arifuza kuzuza umwuka wa oxygene mu icupa yazanye, ariko bose nta cyizere bagaragaza ku maso. Mu gucunga umutekano imbere y'uru ruganda, abasirikare n'abapolisi barahazenguruka, ariko bagifungura imiryango y'uru ruganda, abo bapolisi n'abasirikare ntacyo babasha gukora. Inkomati ni nyinshi, harinjira ufite agatuza, buri wese ashaka umwuka wo kuramira abe bari mu kaga batakibasha guhumeka kubera COVID-19. Mwitonde, mureke imbangukiragutabara itambuke. Mu mujyi wa New Delhi kimwe no mu yindi mijyi y'igihugu, intambara yo kubona umwuka wa oxygene niyo buri wese arwana. Mwigireyo musubire ku murongo. Kubera ikibazo cy'ibura ry'ibitanda mu bitaro, abarwayi benshi nta yandi mahitamo bafite uretse kwivuriza mu ngo zabo. Imiryango yabo igomba kubonera umwuka wa oxygene bahumeka mu gihe ibihaha byamaze kunanirwa. Urwo ruganda rutunganya umwuka wa oxygene nirwo bategerejeho amahirwe yabo ya nyuma. Amacupa 1000 yuzuzwamo umwuka wa oxygene buri munsi kuri urwo ruganda. Krishna Kumar niwe muyobozi w'urwo ruganda. Sinajya kuryama igihe cyose naba ngishoboye kubafasha. Umutimanama wanjye ntiwanyemerera gusinzira mu gihe ngifite umwuka wa oxygene muri uru ruganda. Birababaje kuko n'ibigega byacu bitarokora abantu bose.
Ubuhinde butunganya toni miliyoni 8 z'umwuka wa oxygene ku munsi, mu gihe abakeneye uwo mwuka kuri ubu bikubye inshuro zisaga 2. Ibi bivuze ko mu mujyi nka New Delhi uca agahigo buri munsi mu kugira abarwayi bashya umwuka wa oxygene urenze kuba imboneka rimwe kubera ubwinshi bw'abawukeneye. Ku mabaraza ahantu hahurira abantu benshi hari amashyirahamwe yatangiye gutekereza kuhashyira imashini zitanga umwuka wa oxygene ku barwayi mu buryo bwo kubaramira bw'ako kanya. Abantu basaga 800 baba bategereje buri munsi, bamwe muri bo bageze aho batangira kubura umwuka wa oxygene wo guhumeka, bagahabwa umwuka bahumeka by'ako kanya mu rwego rwo kubarengera kuko baba batangiye guhumeka kuka kanyuma. Ni mumuzane hano vuba umuhe intebe, nimurebe igipimo cy'umwuka we. Uyu uvuga ibi yitwa Gurpreet Singh, n'umwe mu bakorerabushake biyemeje kwakira abarwayi benshi bashoboka. Abantu barapfa impande n'impande mu ngo zabo no ku mihanda. Hano nubwo waza n'amaguru cyangwa mu modoka ihenze, twakira buri wese, tugerageza kurokora ubuzima bw'abantu benshi bashoboka. Kubera ibibazo by'ubuhumekero biterwa na COVID-19, umwuka wa oxygene mu maraso y'abarwayi ushobora kugabanuka. Iyo bigenze gutyo, ubuzima bwabo buba butangiye kujya mu kaga gakomeye. Mu barwayi bari aho Gurpreet Singh nigeze kukubwira yakirira abamugana, harimo umugore umerewe nabi cyane. Igipimo cy'umwuka wa oxygene we kimaze kugera kuri 43%. Uyu ni umurwaza we. Nagiye ahantu hose gushaka umwuka wa oxygene, ariko nikubiseho wese yampakaniye. Nta hantu hamwe hakiri umwuka wa oxygene. Ubuzima bwe buri kujya mu marembera. Mu murwa mukuru abantu bambariye urugamba imbere y'ibitaro bya leta byamaze kuzura abarwayi. Abaganga b'abakorerabushake bakodesheje sale isanzwe ikorerwamo ubukwe kugira ngo bayihinduremo sale yakirwamo abarwayi b'indembe. Abaganga barasimburana ku barwayi amasaha 28 kuri 28. Umwuka we wa oxygene ugeze kuri 92, mu kanya uri kuri 95%. Yitwa Dr. Rajat Jain, niwe uyoboye itsinda ry'abo baganga b'abakorerabushake. Comme nous avons investi dans cette salle de mariage, nubwo tubakirira muri iyi sale y'ubukwe nta muyoboro uhageze umwuka. Bivuze ko turambirije ku macupa ya oxygene, n'amacupa manini cyane ashiramo umwuka vuba. Kuyasubizamo oxygene bikaba ingorabahizi. Ishyirahamwe ryacu ryahanganye n'ibibazo byinshi muri Aziya y'Amajyepfo, ariko ntitwigeze tubona ikibazo nk'iki. jamais vu une telle situation. Kubera kutabona ubufasha bwa leta, Dr. Jain kuri ubu nta yandi mahitamo afite uretse kurobanura abarwayi ahereye kubabona bigishoboka kubaramira. Nimugire icyo mukora ndabinginze, papa na mama bagiye gupfa. Abarembye cyane barasubizwa inyuma bakoherezwa ku muhanda. Nta kintu gishoboye gukora, ndababwiye noneho. Igipimo cy'umwuka we kigeze kuri 80. Ubuhinde kuri ubu bwamaze kurengwa n'iki kibazo. Ubu buhanze amaso inkunga z'ibihugu by'amahanga, ariko bisa naho abaturage babwo batizeye neza ejo hazaza habo. Ibiganiro kuri channel yacu Isi Dutuye birakomeje. Komeza ubikurikire kandi wibuke kubisangiza n'abandi. Nitwa Cyprien Ngendahimana. Mwakoze kubana natwe.